Makuru hajyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi nuko kuri tariki ya 21 Mata umwaka wa 1994 ari tariki yihariye mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni tariki ihishweho umubare munini w'Abatutsi mu Rwanda. Muri studio twakiriye umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside ni Dr. Bizimana Jean Damascene. Ikaze muri studio Dr. Murakoze mireho neza. Dr. Duhishusho nyayo yuko byagenze kuri tariki ya 21 umwaka wa 1994. Itariki 21 z'ukwa kane 1994 niyo tariki iyo turebye mu mateka ya Jenoside niyo tariki yishweho umubare munini cyane w'Abatutsi ugereranyije n'andi matariki yabanje. Ubwo bwicanyi bunakorerwa cyane cyane mu duce tw'intara y'Amajyepfo mu yahoze ari prefecture ya Gitarama, Butare na Gikongoro. Duhereye nko muri prefecture ya Gitarama, mu by'ukuri ubwicanyi bwari bwaratangiye gukara guhera ku itariki 18 ariko itariki 21 yararemereye nko muri commune Ntongwe yari uni mu karere ka Kamonyi. Abatutsi benshi bari bahungiye mu misozi yo mwiyo commune bahicuwemo, abandi batagira umubare benshi bicirwa ku biro bya commune Ntongwe bigizwemo uruhare n'uwari burugumesitiri w'iyo komine Charles Kagabo. Indi komine bituranye komine ya Kayenzi naho tuhasanga umubare munini w'Abatutsi bishwe kuri iyo tariki. Wakomeza mu karere ka Muhanga hafi ya paruwasi ya Cyeza mu yahoze ari komine Rutobwe, bahiciye Abatutsi kuri bariyeri bari bashyize ahantu bita mu cya kabiri, bahategeraga Abatutsi bashaka guhunga bajya bagikabwaye bizera ko bahabonera ubuhungiro bakabiciraho ngaho nabo umubare munini cyane. Wakomeza kugera muri prefecture ya Butare. Prefecture ya Butare yahuye na kaga gakomeye kuri itariki kuko umujyi wa Butare wose niho bisha Abatutsi benshi, guhera muri kaminuza nkuru y'u Rwanda niko yitwaga icyo gihe Université Nationale du Rwanda, abisha abanyeshuri b'Abatutsi n'abarimu n'abakozi barenga 600 umunsi umwe, ku bitaro bya kaminuza abakozi abarwayi b'Abatutsi barahicirwa, mu ishuri ryahoze ari ry'abasirikare ryitwaga ESO hicirwa Abatutsi, ugaza muri groupe scolaire Butare mu kigo cy'amashuri, ishuri rya Yaveka ryo ku Kabutare, mu bigo bitandukanye muri sorwari rwa ruganda rukora ibibiriti, ukambuka muri commune Huye hari ibiro bya commune Huye urugumesere ruremesha Simeo yisha abantu Abatutsi benshi. Wakomeza wambutse gatoya muri commune yitwaga Runyinya hari paruwasi Gatulika ya Karama, bunini hagati y'akarere ka Huye na Nyaruguru, paruwasi Runyinya yonyine yiciwe Abatutsi bagera ku 75,000 babaruwe bazwi. Ni nayo paruwasi nini kugeza ubu ngubu dufite mu gihugu yiciwe abantu benshi icyarimwe. Ukomeje ubwo ndihuta ukagera mu yahoze ari prefecture ya Gikongoro mu karere ka Nyamagabe, mu ryari ishuri ryubakwaga kuzaba ishuri ry'imyuga ry'Imurambi. Mu ijoro ry'itariki 21 Mata 1994 hiciwe Abatutsi barenga 50,000. Hakurya yaho kuri paruwasi Gatulika ya Cyanika abarenga 35,000. Wakomeza kuri paruwasi Gatulika ya Kaduha ho umubare wanazwi neza kubera ko babaruwe, ubu kugeza ubu hari 47,000 n'abantu 311 bahiciwe. Ngira ngo murumva ko iyo shusho mbahaye mu buryo buvunaguye irabereka ko mwizo zaho zari prefecture eshatu zigize intara y'Amajyepfo hicwe Abatutsi barenga cyangwa bakabakaba gato 200,000 mu munsi umwe gusa, mu Batutsi barenga miliyoni bishwe mu gihe cya Jenoside. Dr. Tukiri kuri uyu munsi kandi nibwo akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye kemeje umwanzuro wo kugabanya ingabo zabo zari zishinzwe kurinda umutekano mu Rwanda. Ibi byaba byaratewe n'iki? Ni ikibazo kirekire kuko umuryango w'abibumbye wari warohereje abasirikare ndetse n'abakozi mu Rwanda nyuma y'isinywa ry'amasezerano y'amahoro ya Arusha yasinywe ku itariki enye z'ukwa munani 1993. Umuryango w'abibumbye wiyemeza kuza gukora ibishoboka byose kugira ngo amasezerano ashyirwe mu bikorwa. Ni muri urwo rwego rero hoherejwe abasirikare bitwaga MINUAR, ni ukuvuga ingabo z'umuryango w'abibumbye, bageraga ku 2,500 n'abandi bakeya, bakaba bari bafite ubutumwa bwo kugira ngo bafashe mu ishyirwa mu bikorwa ry'ayo masezerano hashyirwaho inzego z'inzibacyuho, ni ukuvuga
guverinoma y'agateganyo yagomba guhurizahomo amashyaka ataravugaga rumwe na leta harimo na FPR inkotanyi hagashyirwaho n'inteko ishinga amategeko izo ngabo rero zihabwa misiyo ni naho hari ikibazo hambere bahawe ubutumwa bashingiye ku kitwa ingingo ya gatandatu y'amategeko agenga umuryango w'abibumbye iyo ngingo ya gatandatu ntabwo yemera gukoresha intwaro igihe habaye ibibazo bisaba gukoresha intwaro intwaro zifashishwa igihe biteganywa n'ingingo ya karindwi izo ngabo rero zigeze mu Rwanda ibintu byakomeje kuba bibi ku buryo nko mu kwezi kwa mbere itariki 11 z'ukwa mbere 1994 waziyoboraga witwa General Darer yandikiye inama y'umuryango w'ubugishinzwe amahoro ku isi asaba yuko ingabo ze zihabwa uburenganzira bwo gufata intwaro zari zimaze kuba nyinshi cyane mu ntera hamwe yarafite n'amakuru yagaragazaga muri iyo telegram ko kwa kabuga hariya igikondo hari harunze intwaro kandi ntera hamwe zishobora kwica abantu barenga 1200 ku munsi icyo gihe icyemezo cya mbere cyabaye kwanga kwima Darer ububasha bwo gufata izo ntwaro zakoreshejwe mu gukora genocide none horeje genocide itangiye intambara yabaye ndayita intambara mu muryango w'abibumbye nuko habaye kwanga kwemeza ko hari genocide iri gukorwa ahubwo bagakomeza kuvuga yuko hari intambara hagati y'izari ngabo za leta na FPR inkotanyi kwigikwiye kubaho ari uguhagarika intambara batitaye kureba ko hari leta y'u Rwanda iriho yica igice kimwe cy'abaturage igihora gusa ko ari abatutsi bigeze ubwo bica babirigi abasirikare 10 babirigi ku itariki zirindwi z'ukwa kane 1994 bari barinze minisitiri w'intebe agatubira ingimana nyuma y'ishwa ry'abasirikare babirigi ububirigi bwafashe icyemezo cyo kuvana abasirikare babo mu Rwanda ibyo bigabanya cyane ubushobozi ingabo za minwari zari zifite mu muryango w'abibumbye aho kugira ngo bongere umubare w'abasirikare ahubwo ku itariki 21 z'ukwa kane 1994 bafashe ikindi cyemezo kigayitse icyemezo nimero 912 cyo kugabanya cyane ingabo z'umuryango w'abibumbye bazivana ku 2500 zari zifite uvanye amabirigi bari bamaze gutaha basigaza gusa ingabo 250 ndetse banavuga ko n'ububasha bazari zifite bugabanutse igisigaye ari ukureba gusa yuko leta y'u Rwanda yubahiriza amasezerano kandi nyamara yaririho yica abaturage b'abatutsi icyo rero nicyo cyemezo gikomeye cyane ariko twana kibi cyabaye ku iyo tariki 21 kugabanya ingabo z'umuryango w'abibumbye zari mu Rwanda inshuro zirenga 10 ariko tunarebye ku ruhande rw'icyabiteye ni ibintu bibiri icya mbere nuko leta y'u Rwanda yari ishyigikiwe n'ubufaransa kandi ubufaransa ambasaderi wari ubuhagarariye mu nama y'ubunyarwanda bw'ishyirwa mu ku isi witwaga Jean Bernard Mermet yafatanyaga cyane na guverinoma y'u Rwanda y'icyo gihe akanakorana n'uwari uhagarariye u Rwanda mu muryango w'abibumbye icyo gihe u Rwanda rwari mu bihugu bifite umwanya udahoraho mu muryango w'abibumbye wari uruhagarariye tuniteranwa amazina yombi yitwa Bizimana Jean Damascene yakoranye n'uwo ambasaderi Mermet mu kugira ngo ibyemezo byose bifashwe bize bibangamira mu by'ukuri ihagarikwa rya genocide ibi bikaba n'ibyemezo byatumaga ijambo genocide ridakoreshwa mu buryo bwo kugira ngo hoye kubaho ingamba n'ibikorwa byo kuza gutabara abatutsi bicwaga mu gusoza navuga nti kuba uyu munsi hari bwo umubare munini w'abatutsi bishwe byaba byaratewe n'uburyo bwihariye ubwicanyi bwari bwarateguwe cyangwa habari izindi mpamvu mu majyepfo hari impamvu zihariye ndetse na n'uburengerazuba amajyepfo muribuka yuko guverinoma y'abatabazi yahungiyeyo nyuma y'icyumweru kimwe gusa genocide itangiye guverinoma y'abatabazi ihungira Gitarama i Murambi noneho uko FPR inkotanyi yazaga ibutsa igitutu itsinda urugamba rwo guhagarika genocide mu ntara y'iburasirazuba za Rwamagana n'ahandi mu Bugesera byatumye leta yakoraga genocide ishyira imbaraga mu gukangurira amajyepfo kwihutisha gukora ubukangurambaga bwihuse bwa genocide bituma uwari perezida wa Repubulika Dr Sindikubwabo Theodore na minisitiri w'intebe Jean Kambanda bagira uruzinduko i Butare na Gikongoro bakoresha inama zitandukanye n'abategetsi baho abagisirikare abajandarumori n'abo mu nzego za leta n'amadini bemeza ihutishwa rya genocide duhere nk'uko itariki 18 z'ukwa kane perezida Sindikubwabo na minisitiri w'intebe Kambanda bagiye ku Gikongoro bakoresha inama na Prefe Bukibaruta umuyobozi wa Jandarumori Kapiteni Sebuhura
abandi bategetsi barimo Colonel Simba barimo witwa Justina Yurugari wayobora Gitrogaz n'abandi bakomeye basiga bashyizeho gahunda yo gutangiza kwica abatutsi ari nabwo bemeje ko abatutsi bose bo muri Gikongoro mu mujyi wa Gikongoro bari batarakusanywa bajyanwa imurambi muri iryo shuri babiciyemo umugoroba umwe abandi bakabashyira kuri za kiliziya bakoresha indangururamajwi za megaphone ababurugumese bakagenda babahamagara bababwira ko bajya kuri za paruwasi kugira ngo barinde ariyo mpamvu murambi kaduha cyanika bahiciye benshi icyarimwe umubunyi wa Butare ugavuye ku Gikongoro sindi ku bwawe yaraje aca kuri paruwasi gatulika ya Simbi imaraba asigatangije jenoside ku itariki 18 z'ukwa kane bica abatutsi bari bahungiye kuri paruwasi ya Simbi biyobowe na burugumese Habineza Jean Marie Vianney bigeze mu mujyi wa Butare rero hatangazwa mu byukuri hashyirwa mu bikorwa icyemezo guverinoma yari yafashe ku itariki 17 z'ukwa kane cyo kuvanaho Prefet Habyarimana Jean Baptiste bamusimbuza uwitwa Sylvain Nsabimana bibera mu muhango wabereye mu nzu bitaga ingoro ya Muvuma mu nzu mbera byombi mu mujyi wa Butare ku itariki 19 z'ukwa kane noneho icyo gihe niho umurongo wo gukora jenoside mu byukuri watangijwe bituma rero urwo ruzinduko sindi ku bwabo yakoreye nka Perezida wa Repubulika yakoreye mu izo prefeture eshatu rwagize uruhare cyane mu gukwiza ubukangurambaga bwa jenoside yaranaherekejwe n'abaminisitiri bakomeye barimo Justine Mugenzi barimo Pauline Nyiramasuhuko abo baminisitiri basigara aribo bakora icyo twakwita kuyobora jenoside uko yagiye ikorwa banifashishijwe n'inzego za Hutu Power zari muri izo prefetura Gikongoro Butare na Gitarama ndabashimye cyane Dr. Murakoze cyane murakoze